Mbwira abanyarwanda ubundi izina y'interahamwe, izina interahamwe ni izina ryiza cyane. Yakagombye kuba afunzwe, uretse ibyo numvise byadutse by'uko ngo basigaye biha gukubita abantu babahungiye muri gereza, ariko ntabwo byari bikwiye. Gusa ikibazo yari afite nuko yari arwaye amenyo. Chano yanjye nk'uko bivuye yitwa Hakuzimana Mahad TV, nayifunguye kugira ngo niteze imbere. Ayo matiku, ayo matiriganya mahozemo kera ngo twigisha cyangwa se ngo tuha uburozi urubyiruko. Mbashishikariza kugira ngo mukore, nyine hariho ibibazo ariko by'umwihariko hano mu Rwanda byo ni ibintu birenze. Muzakora ishyano nk'iryo mwumva abantu bakoze. Alhamdulillah rabbil alamin alladhi hadana li hadha lanakuna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa arsalahu lahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa law kariha al-kafiruna wal mushrikun. Ishimwe, ikuzo, icyubahiro n'iby'Imana umurezi w'ibintu byose, amahoro n'imigisha bisakare kwasozereje intumwa n'abahanuzi Muhammad. Imana imuhe amahoro n'imigisha. Bavandimwe abanyarwanda, abanyarwandakazi, inshuti z'Amateka nyakuri, ndagira ngo muri aka kanya tuganire, ntabwo dutinda cyane. Turaganira kuri biki, ntabwo ari byinshi, ni iminota mikeya itari myinshi. Murabibona ko ndi kumwe n'urubyiruko, ndi kumwe n'umwana aha ngaha arabibwira, ntabwo ninda. Gusa mbashishikariza kugira ngo mukore subscribe, comment ndetse na share kugira ngo ibiganiro byacu bikwire hose. Hanyuma uyu mwana uri iruhande rwanjye nk'uko mumureba ni umwana wa Hakuzimana Rashid. Araza kubibwira mu kanya gatoya cyane, ntabwo ninda. Gusa hari ikimugenza nta kindi. Amaze iminsi afunguye channel, ayita Hakuzimana Mahad TV. Hanyuma icyo abasaba rero ni inkunga yo kuyikurikira, arababwira impamvu yayo, arababwira byinshi, kugira ngo rero we yahisemo gufata ino nzira atari ukubera ko mu by'ukuri umwana mutoya, ntabwo ari ukubera byinshi azi, ahubwo gusa ni ukubera impamvu nyine yari babwiriza ubuzima. Hanyuma kugira ngo bimufashe mu buzima bw'ahangaha nk'uko mubizi, ubuzima bwacu cyane cyane muri kino gihugu cyacu buragora. Muri isi yose ni capital, isi yose ni capitalisme, ni nako isi yose yubatse, ntabwo twavuga n'ibindi. Isi yose ni capitalisme, nyine hariho ibibazo, ariko by'umwihariko hano mu Rwanda byo ni ibintu birenze. Noneho bigakutiraho mu buzima nyine yabayemo n'ubwo arimo uyu munsi. Muramwumva rero. Turatangira tuganira, abibwira. Ntabwo ndi batindire mungu wanjye. Amahoro. Amakuru yawe ni meza. Ushobora kwibwira abanyarwanda bakumva bakurya ku Mateka Nyakuri TV? Nitwa Hakuzimana Mahad, nkaba ndi umuhungu wa Hakuzimana Rashid. Umuhungu wa Hakuzimana Rashid. Hanyuma ntabwo rero watubwira amakuru se yo mu rugo? Amakuru yo mu rugo nyine turaho nk'ibisanzwe. Turi mu buzima nubwo butari bwiza cyane, ariko turaho, turashima Imana. Turashima Imana. Amakuru ya papa wanyu yo murayafite? Amakuru ya papa wacu ntabwo mba nyafite cyane, ariko mukuru wanjye ejo bundi yagiye kumusura, aza atubwira ko ameze neza, ariko ushobora no gusanga wenda yaramubeshye kugira ngo tudahangayika. Akamubwira ati genda ubabwiye ngo meze neza, bamufashe neza nta kibazo, ariko ibyo ngibyo akaba yarabivuze wenda kugira ngo tudahangayika aho turi. Adahungabanya abana. Ibyo ni ibintu bishoboka umubyeyi ku bana, ibyo birashoboka. Uretse ko mu buryo busanzwe nyine n'ubundi muri gereza nkuru hariya yakagombye kuba afunzwe, uretse ibyo numvise byadutse by'uko ngo basigaye biha gukubita abantu babahungiye muri gereza, ariko ntabwo byari bikwiye.
undi muntu afunze abafunze. Hanyuma rero wasuye amateka nyakuri, watubwira ukuntu watekereje gusura amateka nyakuri? Amateka nyakuri njya kuyazaho nabanje ndeba ibiganiro mukora, mbona ko ari ibiganiro bituma twunga ubumwe, mbega bitugira inama zo gufatanya, kunga ubumwe, gutezanya imbere, kumenya amateka ya nyayo. Ndavuga nti nanjye nabasura. Wadusura. Noneho rero dusanzwe tugira abantu bakora komenti cyangwa se bashinze n'amacano yo kutuvuga, bavuga mbese nkanjye baranyikorera cyane, n'andi macano nk'ayo n'abandi bantu ku giti cyabo bakabikorera, akavuga ko ngo twigisha cyangwa se ngo tuha uburozi urubyiruko. Ushobora kumbwira mu biganiro natanze ahantu wumva nshobora kuba nari ibintu navuze bishobora kugira ingaruka mbi ku rubyiruko? Ntaho nabonye, kuko akenshi nyine muba muvuga amateka nyakuri, amateka meza, mu mwungu ubumwe abanyarwanda, ku buryo nyine urubyiruko cyane cyane rumenya amateka, nk'abana bavutse nko muri 2000 intambara za kera zararangiye, kuko tutari duhari, kandi ibyo twiga mu ishuri n'ibyo twumva ni ibintu biba bitandukanye, tukamenya ngo amateka ya nyayo ni ayahe, amateka y'ukuri tukajya twumvira ku bantu ba kera n'ubundi bayaciyemo, kuko n'ubundi kwigishwa n'umusore amateka n'ubundi yaravutse muri 2000, n'ubundi ntago nawe aba yarayigishijwe, ntago aba yazi neza, ariko nkamwe muba mukuze, muba mwarabiciyemo, mwarabirebye, tuba tugomba kubagana kugira ngo tumenye amateka ya nyayo. Rero mu biganiro byose mwakoze nta hantu nari nabanenga mvuga ngo wenda ahangaha muragira urubyiruko kugira imico mibi. Akoze cyane. Nk'uko mpora mbwira urubyiruko rw'u Rwanda, nk'uko mbwira abanyarwanda twese, nuko intego y'amateka nyakuri ni ubumwe n'ubwiyunge mu Nyarwanda. Bitandukanye rero n'ababibona ukundi. Twebwe duhamagarira urubyiruko kuba bamwe, kugira ubumwe n'ubwiyunge, kuko urubyiruko rw'uyu munsi nirwo rw'ejo hazaza, nirwo dutegereje hazaza, nibo bategetsi b'ejo hazaza. Kubw'ibyo rero bagomba kubakira ku mateka kandi y'ukuri, bityo amateka y'ukuri akabaha uburyo bafata umurongo wo kujya imbere koko, ntabwo tubigisha amateka cyangwa se ntituvuga amateka kugira ngo mwebwe muyumva muzakore ishyano nk'iryo mwumva abantu bakoze, ahubwo ni ukugira ngo mwumve amateka, mumenye ko amateka mabi yabayeho yaranze abanyarwanda mabi, muyareke, muyekarike, mushyire ku ruhande, noneho mufate amateka nyine wenda ameza muyakomeze, ariko noneho mwubaka andi mateka meza y'imbere h'ejo hazaza, mudashingiye ku byo twebwe abantu bakuze tubabwira. Niyo mpamvu mubwira ko iyo njye mvuze amateka mugomba kujya gucukumbura, mukajya gusoma n'ibitabo, mukabaza n'abandi, noneho mukabasha ubwenge bwanyu, mukabasha gufata ukuri nyako, kubera ko uko abantu turi abantu. Burya iyo umuntu ari kuvuga amateka ye, ahanini yivuga ibyiza, ariko birasaba rero ko haboneka abantu bafata izo mu zombi, bagafata abari ku ruhande n'abari ku runguru bose akabahuza. Ibyo rero ntabwo bizashoboka nyine. Kugira ngo bizashoboke ni mwebwe urubyiruko muzajya hagati yacu twebwe abantu bakuze, noneho mukatubwira muti ayo matiko, ayo matiriganya mwahozemo kera ntabwo twebwe tuyashaka, ahubwo turashaka gufata umurongo mwiza wo kubaka igihugu cy'ejo hazaza kitasenywa na buri wese. Iyi niyo ntego y'amateka nyakuri, ni ukugira ngo mbese u Rwanda ruzaba u Rwanda rwiza, u Rwanda ruryoshye, u Rwanda nyine rw'abanyarwanda bose, u Rwanda rutari urwa bamwe, u Rwanda mbese buri wese, buri munyarwanda nk'uko biri mu itegeko nshinga,
u Rwanda rufata buri munyarwanda wese kimwe kandi rwubahiriza uburenganzira bwa muntu, buha umuntu uburenganzira bwo kwisanzura mu kuvuga, mu gutanga ibitekerezo, ruha umuntu uburenganzira ubwo ari bwose bwo gukorera igihugu cye yatanze imbaraga ze. U Rwanda ruzira abategetsi bigisha amacakubiri cyangwa se bacura abandi biguzaho ibitungo. Ubwo urwo Rwanda nirwo mpamagarira urubyiruko uyu munsi. Murakoze rero, watubwira channel yawe uko yitwa, waje hano ukozeje kuvuga kuri channel yawe kugira ngo abakurikira amateka nyakuri bayimenye, nuko bayikurikire, nawe urebe ukuntu wazamuka izamuke. Ubundi impamvu yo gushinga channel wowe nk'umwana mutoya wahitewe n'iki, ushaka kuvuga kuri iki, bimeze bite, igitekerezo cyawe kimeze gute kuri iyi channel yawe wafunguye Hakuzimana Mahad TV? Channel yanjye nk'uko bivuze yitwa Hakuzimana Mahad TV, nayifunguye kugira ngo niteze imbere. YouTube irahemba, wenda nubwo iyanjye itarahembwa, ariko nayifunguye kugira ngo niteze imbere, nisanzure, njye mbona aho nshisha ibitekerezo byanjye, njye mvuga ibyo mbonye. Mbega niba hari ukuntu nko mu kagari k'iwanyu usanga hari nk'abanyerondo badakora akazi neza, cyangwa hari umuyobozi utakira ibibazo byanyu nk'uko bikwiye, icyo kiba ari ikibazo kiba kigomba kwigwaho. Nayifunguye rero kugira ngo ibyo bibazo njye mbinyuzaho, nyuzeho n'ibitekerezo uko mbona ibintu byakagenze, nzirinde no gusabiriza, niteze imbere. Ngira ngo intego nyamukuru ni ukubera ubuzima murimo, ubuzima mwabayemo, none ukavuga uti wenda ndamutse mfunguye YouTube najya mbona 2030, bityo tukafasha amakaye y'ishuri, tukafasha muri uburyo n'ubu. Ntabwo mu by'ukuri uri umunyepolitike, kandi nta nubwo urageze n'igihe cyo gukora politike rwose, ihangane. Kubw'ibyo intego yawe nyamukuru ni ukugira ngo mbese abakurikiye papa wawe mu rwego aho kugira ngo ujye ugenda usabiriza avuga ngo nkeneye ikaye, nkeneye iki, ahubwo ufiteho nawe yapfa. Nizere ko ari wo murongo wawe, umaze no kuva mu ishuri uzagerageza gukomeza kwiteza imbere, mbese kubaho nk'umunyarwanda koko ukwiye. Rero iyi televiziyo yawe rero uri umwana mutoya, iyi channel yawe umwana mutoya, urumva uzashobora kuyicunga neza ukashyiraho ibintu bikwiye abanyarwanda bakeneye koko? Nzayicunga neza, nzajya nshyiraho ibintu bikwiye, nzajya nitonda mu kuvuga. Ubundi ubusanzwe nzajya nshyiraho ibintu by'amafilime, amakomedi, entertainment, ibiganiro. Nibyo bintu nzajya nshyiraho, nyicunge neza, nanjye izanyungukire, niteze imbere. Murakoze cyane. Nizere rero ko mu by'ukuri abakurikira amateka nyakuri murumva icyifuzo cy'umuhungu wa Hakuzimana Mahad. Ubundi iyi channel ifunga amazina ye urebye nk'uko bimeze, nawe yavuze ko ni channel yitwa Hakuzimana Mahad TV, nawe rero yitwa Hakuzimana Mahad. Ubwo intego ye murayumva, ngira ngo mbahamagarire ko mu by'ukuri mu rwego rwo kumufasha, mumenye ko nubwo ni umwana mutoya, nubwo ibyo yashyize kuri channel ye byaba bitabeteresa, mukwiye kujya mugira inama nyine yiba aho yakosheje, ariko nanone nyine ibyo yavuze biramutse bitanakweteresa, wafungura channel yawe YouTube, wamara kuyifungura ukayishyira hariya ikavuga, ikibwira wowe ukigira mu mirimo yawe. Icyo gihe uzaba urimo kumutera inkunga, mukoresha abone, mukoreshe ya subscribe, hanyuma ibyo ngibyo ibyo udakeneye kumva kubera ko wenda yavuze ibitekerezo nyine nk'iby'ubwana,
kwizo komedi ushobora gushyiraho komedi ukumva wowe ntabwo uri muri domaine yawe ushobora gushyiraho ariko twose wowe mu rwego rwo gusa kumutera inkunga kugira ngo abashe kubaho abashe kwiteza imbere abashe kubona ikimutunga abashe kugura amakayi abashe kugura agakaramu yifungure bishyire wenda no ku gitanda cyangwa mu kabati iyo ikore tu ubundi uzaba umuteye inkunga kandi itakuvuniye ngira ngo ni muri urwo rwego ashaka kugira ngo mumuteremo inkunga. Hanyuma rero umwana wanjye tuherutse kubona kuri mukuru wawe nawe afite TV yahise mu kiye yahise 5 hakuzimana TV nayo nabahamagara kuyikurikirana nkeka ko ari mu rugo nawe umwana yifuza ubushize twakoze n'ikiganiro ahangaha. Hanyuma rero twabonye yaravuye gusura papa wawe hanyuma azavuga ko papa wawe nyine ameze neza. Ushobora kutubwira uko yamusanze uko byagenze uko yamubonye niba biriya yavuze yenda atari ukubeshya ari ukuri watubwira wabwira abanyarwanda uko yamubonye uko yamusanze nuko byifashe ndetse n'ubuzima muri rusange bwo mu rugo. Yagiye kumusura koko ariko yaje atubwira ko ameze neza gusa ikibazo yari afite nuko yari arwaye amenyo ariko we yamubwiye ko ameze neza ariko ushobora no gusanga yaranamubeshye ngo tudahangayika ntiwamenya ubuzima bwo muri gereza utarabayeyo wenda babayeyo barabizi ibyo babakorera uko baba bameze gusa yatubwiye ko yasanze ameze neza. Namubwiye ko yasanze ameze neza abwira ko aho ari amahoro ibyo ni byiza ubundi ko byari bikwiye muri make umuntu yageze muri gereza nkuru ntabwo yaba akwiye gutorokirwa mu buryo ubwo aribwo bwose aba akwiye nyine gufungwa akarangiza igihano cyangwa se mbese agategereza no kubura niba atarabona ariko we ataranabona. Hanyuma se nta gakuru k'igihe azaburanira mufite? Amakuru numva ngo ni tariki 10 z'ukwa 10 ubwo azajya mu rukiko. Azajya mu rukiko. Imana izadufashe tuzaruhuza urubanza. Hanyuma rero mu rugo iwanyu nanone ni wowe ubwawe kuri no channel yawe numvishe uvuga ko hari abakwita interahamwe. Byagenze bite? Ushobora kubwira abanyarwanda abakwita interahamwe bishingiye kuki? Byagenze bite? Umuntu wanyise interahamwe ni umwe nahuriye nawe mu Biryogo ari kunshi intege ngo nzafunge channel ngo niba narabuze ibyo nkora ngo nzave mu ishuri njye kwiga imyuga ambwira nabi gusa nyina nci intege ariko umbwira ngo ndagatera hamwe kakana ariko abandi mpura nabo benshi nababa bampa courage bashima data bavuga ko yari intwari nyine yavugaga ukuri kari nako yazize bakwita gatera hamwe kakari. Iki ni ikibazo nyine kiri mu banyarwanda iyo utekereje ukuntu umuntu ashobora kuba yakwita umwana nk'uyu nguyu interahamwe ibyo bigaragaza amacakubiri ari mu bantu ahangaha ntabwo byumvikana ukuntu umwana nk'uyu nguyu umuntu ashobora kwihanukira akava hariya akaba ko ari interahamwe. Ubwo bakwiye kuzadusobanurira ubundi interahamwe ariko ubundi kugira ngo mbwire abanyarwanda ubundi izina y'interahamwe ni izina ryiza cyane nanjye banyita interahamwe ariko nagira ngo mbwire abantu ko njyewe nibushaka bazajya banyita interahamwe ndaryemeye kubera ko ubundi ijambo interahamwe ni ijambo ryiza kimwe n'inkotanyi. Ijambo inkotanyi nyine no gukotana nyine kugira ngo ugere ku kintu ni ukuvuga ngo ijambo iyo uvuze ngo ijambo inkotanyi ni uko umuntu aba yagomba gukotana kugira ngo agire icyo ageraho kandi gifite akamaro gifitiye rubanda nyamwinshi akamaro. Rero n'interahamwe nuko nguko n'interahamwe ndumva ngo kugira ngo habeho ubumwe nuko abantu bagomba kuba bari hamwe nyine bakagira ubumwe kugira ngo ugere ku kintu nuko ikintu abantu bafatanyije hamwe bakigeraho mu buryo bworoshye. Rero ikibazo cyabaye nuko abisimbye zina baje bakoze ishyano bakakica abantu bakahohotera abantu ariko mu by'ukuri ijambo interahamwe ntabwo ari izina ribi ni izina ryiza ni izina ritakwiye no gucika ahubwo mu Rwanda. Ibi ngibi rero ngira ngo
ngewe bose bahaye n'uburenganzira mujye mu interahamwe ariko bazajya bumva banyise interahamwe ntibakajya babona muri za zindi muri babandi bicaga abantu niba navuga ko ndi n'inkotanyi ntibazajya bumva za zindi zicaga abantu nibabona abo bantu bose birashoboka ko habamo ababi n'abeza ariko icyo nshaka kuvuga nuko izindi nkotanyi izindi nterahamwe ntabwo ari amazina mabi sirivukure ni amazina meza adakwiye no gucika mu Rwanda dukwiye gushyira hamwe tugatera hamwe kugira ngo tugere ku ntego kugira ngo tugere ku iterambere kugira ngo tugere gusa ntituzashyire hamwe kugira ngo twangize gushyira hamwe gutera hamwe uyu mwangiza icyo gihe mubaye abantu nyine babi mubaye abantu badafite umuco mubaye abantu tudakeneye u Rwanda rudakeneye ariko twe ngenda cyakeneye interahamwe ariko interahamwe zimakaza ubumwe interahamwe zigera ku iterambere nyaryo interahamwe zigera kuri nyako ariko ntabwo ari za nterahamwe zica abantu ntabwo ari za nterahamwe ziba abantu ntabwo ari za nterahamwe zikwirakwiza ibinyoma zikwirakwiza n'inkotanyi nuko nazo zigomba kuba inkotanyi zikotanira kugera kuri ntabwo zikwiye kuba inkotanyi zangiza zica ziba zisahura zisenya ibi ntabwo byari bikwiye mu by'ukuri ntabwo bikwiye icyo ntacyo rero nicyo ngicyo ndi izina rimwe muzajya mushaka kubita muri rimwe muzayanyite ariko muyabone nyine mu mvugo yayo nyakuri ni interahamwe nyine ni ugutera hamwe nyine ni ugutera hamwe nyine kugira ngo tugere ku byiza ariko ntabwo ari ugutera hamwe kugira ngo twice abantu si ugutera hamwe kugira ngo ibyo ngibyo byakozwe n'ibicucu ntabwo rero umunyarwanda akwiye kurangwa n'ubucucu ntabwo umunyarwanda akwiye kurangwa n'ubugoryi mu by'ukuri dukwiye kuba abantu bari honete bimirije imbere gusa ukuri ni nayo ntego y'amateka nyakuri ngira ngo rero mwana wanjye ibyo byose wakwitaga gutyo we ntabwo yatekerezaga nk'ibi we yakubonaga ko yakwitaga nyine n'ubugome yari afite n'ubwo barabimwita nanjye babyita benshi wari wese wavuze ikinyuranye utacamakajwe mbese bavuga ko ngo ubu ni interahamwe nta rindi zina babona bamwita hari abantu bashinze za cano zo kugaragaza ibyo gusa ibyo zo kuvuga ko uyu muntu ni interahamwe uyu ni iki ngiki uyu ni iki ngiki ugasanga nta bitekerezo bafite mu by'ukuri byawo arafata akavidewo nk'aka ngaka ushobora gusanga nk'akavidewo aza agafata akakwerekana akavuga ko umuntu kukwigisha mu macakubiri ariko nk'uko bavuze ko nta macakubiri wasanze mu mateka nigisha cyangwa se amateka mvuga ahubwo harimo ukuri nyako banyarwanda rero abanyarwandakazi inshuti z'amateka nyakuri intego y'amateka nyakuri ni ubumwe ubwiyunge amahoro mu banyarwanda nicyo kintu nshishikariye nicyo kintu ushishikariza abanyarwanda hagishishikariza urubyiruko by'umwihariko kubera ko urubyiruko ni rwo Rwanda rw'ejo nirwo tuzaraga u Rwanda rwacu ntabwo rero urubyiruko rwacu dukwiye kururaga u Rwanda ruri mu macakubiri u Rwanda ruvuga ngo mwe muri barebare mwe muri bagufiya twararufashe twarubakuyemo paka kugeza igihe umuntu afite ubwenge buciriritse bwo gufata umwana nk'uyu nguyu akavuga ko ari interahamwe akamwita interahamwe izo nterahamwe iryo zina ryanduye uyu mwana ataravuka ariko ubugoryi bw'abantu ubugoryi bw'uwo muntu ubugoryi bw'abantu bamwe baracyafata umwana nk'uyu bakamwita interahamwe nta kindi baba bagamije ariko ngira ngo wowe bari bakwita ujye wumva ko ugomba kuba interahamwe inkotanyi ikotanira kugera ku kuri interahamwe itera hamwe n'abandi banyakuri kugira ngo bagere ku ntego nyayo ntuzabe interahamwe yangiza nk'uko ubwirwa izangije ntuzabe inkotanyi yangiza nk'uko uzabwirwa izangije ibyo byose uzabibe ariko kuko ni amazina meza gutera hamwe gukotana ni amagambo rwose atari adasebye abanyarwanda ntabwo bashobora ko ndasibama mu Rwanda tuyakomeze ngende interahamwe n'uwo ari we wese ni interahamwe w'umunyakuri abandi biyisezo atari interahamwe kuko bateye hamwe mu bintu byo kwangiza kandi ibiganiro by'u Rwanda rukeneye abanyarwanda rero abanyarwandakazi
nagira ngo mbasubize umwana gatoya abasezere mwana wanjye wagira icyo ubwira abakurikiye amateka nyakuri noneho n'icyifuzo cyawe muri rusange. Cyo nababwira bagende bakurikire channel yanjye, bakore subscribe, like, share na comment, bantera inkunga ko wifite. Icyifuzo cyanjye rero ni ukwiga nkarangiza nkazavamo umuntu w'umugabo. Icyo cyifuzo cyanjye. Icyifuzo cyawe ukazaba umuntu w'umugabo. Rero kwifurije u Rwanda rwiza, twifurije u Rwanda rutembamo amata n'ubuki, tukwifurije kandi kuzaba intwari no kuzakotanira u Rwanda, ukaba interahamwe itera hamwe n'abandi banyarwanda kugira ngo muzamure igihugu cyanyu. Nkushishikariza gutera umugongo inkozi z'ibibi zose zishaka gutera cyangwa se kwangiza u Rwanda n'abanyarwanda. Nkushishikariza n'urubyiruko rugenzi rwawe ko twifuza ko mutaba abana bahamagarwa gukora ishyano, ahubwo mujijuke, nibahamagarira gukora ishyano mubashe guhagarara kuri kwanyu, muvuge muti ibi ntabwo tubikoze, ariko nibahamagarira kubaka inzu z'abakecuru bashaje mubikore, nibahamagarira gukora umuganda mubikore, nibahamagarira kubaka igihugu mu buryo ubwo ari bwo bwose mubikore, ariko nibahamagarira gusenya mubigendere kure. Niba kubera ngo ujya gusenya iriya nzu ya runaka nubwo bakubwira ngo baraguha iki, uvuga uti ngende mramburare nishwe n'inzara. Ibyo bintu mu by'ukuri urubyiruko rugendere kure yabyo. Abanyarwanda rero, banyarwandakazi, inshuti z'amateka nyakuri, nk'uko umwana abasabye, mukurikire murebe channel ye nk'uko ari umwana, ibitabo interesa mushyireho telefone, mushyire hariya ikore, bityo muzaba muteye inkunga. Bityo rero murakoze kandi murakarama, Imana ibishimire kandi ibagirire neza.